Nyagasani Yezu nabane na hamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Ntabwo ikuzo Nyagasani. Ku munsi wa gatatu nyuma y'urupfu rwa Yezu, babiri mu bigishwa bajya mu rusisiro rwitwa Emawusi. Kuva i Yerusalemu kugerayo hari urugendo rw'amasaha nk'abiri. Bagendaga baganira ibyari bimaze kuba byose. Igihe rero bakivugana kandi babyibazaho, Yezu ubwe arabegera ajyana nabo, ariko amaso yabo yari ameze nk'ahumye, ntibamumenya. Yezu arababwira ati: "Si ibyo mugenda muvugana ni ibiki?" Baherako barahagarara, ariko bijimye mu maso. Umwe muri bo witwaga Kilofasi aramubaza ati: "Niwe wenyine uba i Yerusalemu utazi ibyabaye muri iyi minsi?" Arabaza ati: "Ni biki se?" Baramusubiza bati: "Ni ibyabaye kuri Yezu w'i Nazareti, wari waragaragaje mu bikorwa no mu magambo ko ari umuhanuzi ukomeye imbere y'Imana n'imbere ya rubanda. Twanavuganaga n'ukuntu abatware b'abaherezabitambo n'abakuru bacu bamutanze ngo apfe, maze bakamubamba ku musaraba. Twebweho twari twizeye ko ari we uzarokora Isiraheli. None dore uyu munsi ubaye wa gatatu ibyo byose bibaye. Cyakora bamwe mu bagore b'iwacu badutangaje. Mu gitondo cya kare bagiye kumva, maze ntibahasanga umurambo we, nuko bagaruka bavuga ko abamarayika babonekeye bakababwira ko ari muzima. Ubundi kandi bamwe muri twe bagiye kumva babisanga uko abagore bari babivuze, ariko we ntibamubona." Nuko Yezu arababwira ati: "Mwa biburabwenge mwe, mutinda kwemera ibyo abahanuzi bavuze. None se Kristo ntiyagombaga kubabara atyo ngo abone kwinjira mu ikuzo rye?" Nuko ahera kuri Musa n'abahanuzi bose, maze abasobanurira ibimwerekeyeho biri mu bitabo bitagatifu. Bageze hafi y'urusisiro bajyagamo, Yezu asa n'uwikomereza urugendo, ariko baramwinginga bati: "Gumana natwe kuko bugorobye, umunsi ukaba uciye ikibu." Nuko arinjira kugira ngo agumane nabo. Igihe rero yari ku meza hamwe nabo, afata umugati, ashimira Imana, arawumanyura, arawubahereza. Nuko amaso yabo arahumuka, noneho baramumenya. Hanyuma agira atya arazimira, ntibongera kumubona. Basigara babwirana bati: "Mbega ukuntu imitima yacu yari yuzuye ibinezaneza igihe yatuganirizaga mu nzira, adusobanurira Ibyanditswe!" Ako kanya barahaguruka basubira i Yeruzalemu, basanga aba 11 bateranye bari kumwe na bagenzi babo bandi, bavuga bati: "Ni koko, Nyagasani yazutse kandi yabonekeye Simoni." Nabo rero babatekereza uko byagenze mu nzira n'uburyo bamumenye amanyura umugati. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu.